Mu mujyi wa Kigali ahiganje abantu benshi bakora ku munwa ruko bavuye ku kazi ka buri munsi ni iyi gahunda yahereye. Imiryango ihabwa ibiribwa yatoranyirijwe kuva ku rwego rw'isibo harebwa ababaye kurusha abandi. Buri muryango mu yatoranyijwe wahabwaga ibiro bitatu kuri buri bwoko bw'ibiribwa, ni ukuvuga kawunga, ibishyimbo, umuceri n'ibiro bibiri by'ifu igikoma, bikaba ari iby'iminsi itatu. Byabanzaga gupimirwa ahantu hamwe hanyuma bikagenda bitangwa urugo ku rundi mu kwirinda ko abaturage bava mu ngo zabo. Aba ni bamwe mu babihawe. Ibintu bitaraza naryaga ruko na mesa y'abaturage, noneho biziye basigaye bimesera nta biraka tukibona. Leta y'u Rwanda igimenya batishoboye ikadutera inkunga, turayishima cyane. Ubuzima muri iyi minsi ntabwo bworoshye cyane, kubera yuko nyine wahagurukiraga urugo ubu ngubu nta hantu nyine ari kubasha kujya gukora. Ari umufundi kandi ndanabashimiye rwose, murakoze, Imana ibahe umugisha kandi igikumye bongerera. Iyi nkunga itanzwe nyuma gato y'ijambo umukuru w'igihugu Paul Kagame yageneye Abanyarwanda muri uru rugamba rwo guhangana na COVID-19, aho yavuze ko Leta izafasha abaturage bayo muri ibi bihe bitoroheye u Rwanda n'isi muri rusange. Tuzi neza ko ibi bihe bitoroshye byahungabanyije imibereho y'Abanyarwanda benshi ndetse mu gihugu hose. Turabasaba rero ko mwihangana, turatera intambwe nziza, ntabwo dukwiye gutezuka. Leta izakomeza gukora ibishoboka byose ngo ifashe Abanyarwanda muri ibi bihe bitoroshye. Minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu yavuze ko ubufasha bwa Leta busanzwe buhabwa abatishoboye nka VUP buri bukomeze kandi bukihutishwa. Nk'uko mubizi, igihugu cyacu inzira ya kabiri ni uko cyari gisanzwe gifite gahunda zitandukanye zo kugeza gufasha abatishoboye mu Banyarwanda binyuze muri gahunda zitandukanye, zaba ari za VUP, yaba ari se n'izindi. Twagira ngo bamenyeshe ko izo gahunda nazo zirakomeje, nubwo hari ubwo butabazi bw'ibanze kujyanye n'ibiribwa bugiye gukorwa, ariko hari na za gahunda zindi zisanzwe zigiye gukomeza kandi zigiye kwihutishwa. Muri ibi bihe Abanyarwanda basabwa gukomeza kuguma iwabo, nibwo hagaragaye abantu benshi bagaragaza ko kubona icyo kurya bitoroshye. Aba bakaba biganjemo abakora nka ba nyakabyizi. Theogene Twibanire, i Kigali.